Rwamuhizi ariwe mutoza icyo gihe Rwamuhizi niwe afashe umukino arawutoza birangira Musanze itsinze Rayon Sport ibitego bibiri ku busa Rwamuhizi yarari muri tribune Rwamuhizi byari byagenze Rwafaye simo hano no gasop ese nawe bitwihutisha Rwamuhizi ngo byari byagenze yari yatsinze yatojura umukino atsinda hari ingingo ibitego bibiri ku busa amashusho rero abagenzi bacu ba BNB agency ku munsi ejo ubwitabire bwo rwo no busanze Rwamuhizi mu kiganiro yahaye itangazamakuru gikurikiyeho yavuze ko mutazongera kumubona toziriya kipe urumva ariko ko azajya hinama umuntu wese ugiye gukina na Rayo amakipe yose abashaka kumutsinda Rayon Sport yamanutse wano urumva seri n'ubwo nabo yamanuka cyane nawe yahasanze oya biranatangaje ko ejo wabonaga Rayon Sport irusha abafana cyane Musanze hano mu rugo ntabwo bitangaje oya Musanze buri gigira abafana ku kibuga cyane ahariho hose muri Rayon Sport abonye umuntu abarusha abafana kose n'abanyamusanze benshi erega bareyo nibyo shya kubwiye ingoma nabonye abafana bari ba isto Kigali oya Renet Savings Club aya no mafan club yaba ba de president abafana benshi babaje mu mabisi yari ambiance nk'ibisanzwe Rayon Sport igiye gukinira uziko Musanze yatsinze igitego ukagibona ntago stade igitego tubona turaza kubigarukaho cy'umupira wagiye mu rushundura se igitego ku musifuzi yacyanze wa Prince hoje hoje ngo iri home rwo Rayon Sport wa mugani naho wabona wajya ngo yirusha abafana n'abanyamusanzu usanga kuva bivugwa ko na president wa Musanze ari umufana ari umureyo ari umureyo ayitsinda buri munsi rero urumva se Rayon Sport wa mugani ambiance mbere y'umukino yari electric abafana mu byukuri nyuma y'iransinzi ya Etoile de l'Est ari ukuntu bongeye kugaruka ba Rayon Sport bari deplasa bari deplasa za fan club zabo abari nyinshi zatwaye abafana mu kibuga rero niho abantu bari bategereje kureba mu byukuri kuri ekipe ya Rayon Sport navuga yuko liste umutoza yabanjemo ari ukuntu ubona abantu bayishidikanyije ariko ruka ngiye bigenaye n'ikibuga nabonye hari cyari gihari mbona yaragerageje kwifunga yarafite ibibazo wenda iva kweretse nka liste y'ababanjemo yarafite ibibazo by'uko hari abakinnyi nka kote yose y'iburyo bararwaye oje rubanzamo yarafite ikibazo cy'imvune yego sera umugo ubanzamo afite ikibazo cy'imvune na Didier bose ntabwo bari bahari uruhande rw'iburyo kandi tuzi ko ni uruhande rukora cyane ku ikipe ya Rayon Sport uruhande rw'iburyo rwayo nirwo rutanga umusaruro kuruta uruhande rw'ibumoso unarebye wanavuga ngo muri no mikino ibanza y'ino sezo nirwo rutunze Rayon Sport mu kibuga kuba rero mu mukino nk'uyu nguyu urwo ruhande rw'iburyo rwose atarufite ni igihombo gikomeye kuri uyu mutoza w'umwiga Mohamed Wade umusigira ikibazo cyavutse abakinnyi kubera ibibazo by'imvune n'ibibazo by'uburwayi urabatakaje urabasimbuza gute ibisubizo mu bandi bakinnyi bahari Wade yahisemo kujya muri defense y'abakinnyi batatu Mitima na Rwatubyaye na Master yari yasorejeho kuri Etoile de l'Est Ganijuru afata kuruwari y'ibumoso afata icyemezo cyo gushyira Arsene Tuyisenge ku ruhande rw'iburyo kuko ngo bivugwa ko ku bibuga bibakina neza bivugwa ko ngo ku bibuga bibakina neza nicyo kintu ngo cyari gihari no mu myitozo bamuteguraga ngo ku bibuga bibakina neza kuko ariho yaboneye umwanya kinini igihe kinini mu kibuga hagati ntiyajinjeka ko Musanze ni ekipi igira abamediateri benshi bakomeye ashyiramo Eric Naruna Musamajariwa arangije afata icyemezo cy'uko Haji na Isenu bamushakira ibitego bagaburirwa imipira na Ruvumbo Nishwa yarimbi kwa nirwo ikipe ya Rayon Sport kuko yaba master gukira muri batatu inyuma byaramugoye habamo déséquilibre yaba ya kote y'iburyo isanzwe itanga inafasha mu gutanga imipira myinshi yavamo ibitego ntiyakoraga iraguha Haji afite ingaruka zo kumara iminsi ariko hari ibintu bijye binyobera uyu mutoza yaje mu Rwanda azanywe na Yamine Zarifani amuha chance yo gutangira kariyeri nk'umwentreneri hanze igihugu cye cya Mauritania ariko uhita ubona yuko nubwo ngo nawe ntiyemeraga ko Haji yagakwiye kuba adakina
kuko imikino ibiri yose ikurikiyeho amubanje mu kibuga ukibaza kukizo nama atazigiraga yameneza refari kandi bakubwira ko niwe muntu wenyine yashoboraga kumva mu ikipe ya Rayon Sport yamini yari yaranze ariko ni bigaragara ko ngo batumvikana batumvikanaga batumvikanaga n'umukino rero ku ikipe ya Rayon Sport ahantu iri fort ni côté iriho Didier cyangwa se Ali na Ojera itabafite côté y'ibumoso ntabwo ikora cyane no kwishyiramo ikintu cyo kujya gushyiramo abadefenseri benshi batatu hakabamo déséquilibre Rayon Sport yakinaga Rayon Sport ari irekuye ngo ikine wende uvuga itirimira irawusha bese kubigoye no abira bibuga kuba bakina n'abakinnyi ifite bundi bagakwiye kuba bakina neza ku bibuga bibi Master Narsen ntago byabukunze ko bakina iyi match rero nkingiye na amadetail nereri ntoya umuntu akaba yagutsinda igitego ni match boneka ibitego ku mipira y'imiterekano ku masantre uburyo nkubwo ngubwo bakoze amakosa rero guhagarara nabi ko bakinnyi b'inyuma niyo igitego cyavuye cya Peter Gubevor yo musore utezamo mu Nigeria n'umupira runavuye n'inyuma ngira ngo adufashije mare mupira uvuye inyuma nadushyiriye igitego kuko hano umupira ntago mushyira hasi muba bisaba kuwuregura buri kanya ukawushyira mu kirere cyari mu gice cya kabiri umuzamu barawutera ujya imbere bananirwa ku kiriyaringa ugera kuri Peter Chance ubona ko areba izamu apurasa neza yapurashije uyu muzamu ana n'abakinnyi bamusanze ubwabo babanyerera babagwa naho ngari nkingi cyo bari kuri YouTube kirempoza tsindije ari impoza mitima nandirwa kuba yamuhagarika barabayeho kukora kuri musore yarakontroye Rayon Sport kuno bawurikaranye Eric arawugarura aya ariko ara ntiyabayemo tushe ikunda zari ndazirebwa na varo kugira ngo arabitire ntabwo yapfa kuzibona ariko hano birashoboka ko n'amakosa y'aba bakinnyi batatu birashoboka ko Mitima Ganijuru na Eric bari gukora ibirenze ibingibi umuntu umwe ari batatu akabacamo kuriya n'imi defendre idakwiriye so mu kibuga kugira ngo aboneke igitego nuko abikosa byaranze nyine Rayon Sport yagitsindwa yari yashyizemo abataka bongeramo ba Bare yongeramo ba Prince ashaka kuko yabona igitego Rayon Sport iza no gutereka umupira mu rushundura ariko bavuga yuko umukinnyi agitsinze yakoreye ikosa umuzamu iragihiga iminota ya nyuma Musanze defenda neza amanota atatu iracyura bravo kuri Sostein nyuma yo gutsindwa na APR akabona kado ya Etincelles mu kibuga kuza ugatsinda Rayon Sport uko wayitsinda uko ariko kose kuri mwe ni ikosa ya Prince Sheikh abari kuri YouTube batera ngumuduva ni ikosa contact yabayeho ariko iri leje contact yabayeho mupira barawuhinduye kini gitego umuhungu nigeze amusunika nigeze akoresha iki ni umutwe pe ngiye mbona umuzamu yarawukurekuye imbere yuko nu na Prince amugira contact yabayeho ariko ntago ntago yamubuski ntago yajinga musunike ntago yamukuruye urabona urebye ku mupira ukuzamuka mu kirere arakoresha umutwe gusa iki ni gitego gusimbuka nerere y'umuzamu gusimbuka amaboko atavuye ku mubiri wawe uri Prince uko wasimbuka kose ni gitego iki cyari contact y'umuzamu bayikoze muri surface contact ya mbere ni amaboko muri petite surface amaboko gatoya ni ako expose kini gitego regarde amaboko ya Prince ntabwo yavuye ku mubiri wa Prince nashaka astope hariya gusa hariya hamwe umupira Prince awushyikiri ureba amaboko ya Prince umusifuzi Rurisa yaje gucyanga we n'umwalanzimen iwe reba hano ubona ko ni umutwe pe yakoze na contact yari yabaye na contact iri hano ino image arakoze reba amaboko ya Prince uyu mukameraman wafashe ino video William yayifashe neza cyane hano urabona ko Prince yagiye gushaka ballon ikintu cyakurega Prince nakaboko k'ibumoso gukora yaza ugatsikamye ese kurundi ruhande ntago habuko awumukuye mu biganza yari awufashe no
Ese wamugana ariko nanone umukuye mu biganza n'umutwe nagarikose. Nagarikose. Burya n'umuzamu kwakunda abayamaze gufata baro. Iyo barimo bacunga ko namukinyi ndimo kumuvira uhande inyuma. Burya akoze rero umukinyi ka umwiba n'umutwe atarawurekura. Igitego cyajyamo. Ikintu gitangaje ndabona Rorisa Patience ari muri Chando Vision nziza. Yari yanemeje igitego. Yari yakemeje. Ninde wacyanze? Linesman. Linesman yivyereye. Yari yemeje igitego. Ngiye nabonye Rurisa yerekana hagati. Yemeje igitego. Ahubwo ngiye nabonye ashobora ko yarasifuye aho ngaho mutera imbere. Igitego. Playing a video. Kino igitego. Arasifuye. Katurebe akaboko, kabiretse katurebe muvoma. Rurisa yemeje ikosa. Ikosa. Yo yemeza ikosa. Ni ikosa kuko ntago yerekanye muri centre gusa yabaye nk'uwerekanaho. Yabanje gusifura arita yerekana ni yahise anajyayo. Yahise anajya kwegera umuzamu. Ariko cyari igitego. Ntari ya Rurisa yibeshye. Ndabizi akenshi abakurikiye plato nawe ubanza hari yongiye kwanariza ino video hari ya ashobora kubona ko yibeshye. Ko ikintu cyari gusova Rurisa nuko Prince amaboko ye ari kuva ku mubiri agakora kuri gardie. Mbona ari buskirate umutwe se sibyemewe ko ushobora gukuraho umuntu umupira yawufashe nako byemewe kuko hari ukuntu njye mbona abazamu ashobora kuba afite nk'umupira gukuri kiri mu kiganza cye wenda niho ubwa verifye n'abadukurikiye nitwabura watwunganira ariko buryo umukinyi awumwibye n'umutwe aratsifura ariko akenshi akiyufite kereke yawurekuye sino mutwe gusikwe yawushize aho anje ngo afashe umupira nka kuri yari yawufashe akibeshya ukamucika aho biremewe umuntu agashyiramo sefine kuri yanje ariko umupira uri mu biganza awufite gutya awufite gutya mu biganza akawumwambura n'umutwe kandi umutwe waje nyuma yuko afite umupira oya ndavuga n'ubusanzwe tuvuge nka nkiri ya barara yifashe yego akoze rero ntagacunze k'inyuma wenda akiri umukinnyi amuturutse inyuma araje isaba umwambura n'umutwe awufite awufite arasifura ntago byemewe ariko yibeshya akabita akawushira imbere bite nge nenze ko n'umutwe nenze ko nacyo niba bitemewe byo kuko umupira we yari yawufashe yari guma ya jadu irumvikana yari yawufashe oya ufashe ukawushyiraho ntago nimba wawufashe ukawushyiraho n'inuzi ubwo icyo gihe ahubwo ikintu ntanitegereje neza rogardier yafashe balo Rogardier niba yarafashe baro ntabwo ari igihe yari yawufashe Prince umutwe waje nyuma yuko umupira yarawufashe ni ikosa effectivement Marouis asifuye neza raison j'adore merci ba defense minute yabo ngira iminota 10 Lyon Sport birayinanira yongera kugarikwa hariya rero imusanze igitego kimwe yarawufashe deja na umanukana ariko akantu ko kumukoraho gake niyo atakoreye amaboko umunyezamu nawe yagize yabyagravye yakinye theatre yageze hasi ariko yari theatre igamije kugaragaza ko yakorewe ikosa effectivement ryabaye ariko mu kugwa no gukabya ko yamubuskiye cyane byo ntagaribyo yanabigezeho nyine ubwo yari yabeshye umusifuzi rimuna kugirira icyizere cyane umusifuzi wegereye action Rurisa ari hari ahantu yari ari yari match ikomeye cyane ariko bravo kabisa yanagize na match nziza ariko ndabona bari kuri match bemeza yuko ngo yari yemeje ko ari igitego wo ku ruhande ngo niwe wabyanze uwo Rurisa kuri match twararasiye iriya ntuze igitego ndayibuka Rurisa au départ yemeje igitego ni muvugira rwose byo kubihakana yemeje igitego Ransman aramuhamagara ajya kureba arumva aramwumva amuhariga imaye arigima ndetse yanateje n'ikibazo habaye hakantu gasa no ku nabakini bare yo kutabyumva na tension ya match yabayeho ariko Rurisa afata icyemezo cyuko match n'abapolisi baje no mu kibuga yego yari yemeje igitego de pa ano arumva hano zibara action zigoye arigiye n'abasifuzi nyine ubumva nyuma ni action na kuri umuse Ransman yaramubwiye akamukonvega kuri iyo tegeko Gardi umupira ruri mu biganza bye yari yawufashe byo niba Ransman yaramukonvense kuri iyo tegeko nabyo ntago ari bibi kugaruka so nibyo niko kana nange niba koko yamaze kuwufata
sinzi ko uko wabigenza kose gardia ariko gardia afashe umupira wa mbwa nukaza kumubuskira kimeze cyo mu minota 2 cyane Rayon Sports yaratakaga iritego cyo kwishyura siza kucyangwa rero musivuza za kucyanga so bayirwanaho mu kintu urangira ari igitego kimwe ku busa insinzi ikomeye kuri Musanze yayisigarura ku rutonde rwa championnat amanota 16 Rayon Sports igira gutya itakaza amanota umukino wa mbere sinzwe muri no championnat iracyari ku mwanya wa gatandatu ku rutonde rwa championnat ubwo itarakina imikino yuzuye ku ruhande rumwe rero kuri Rayon Sports rwo irakurikiza Sunrise ku mikino ya championnat reka turebe reaction iraza kuba iyihe kuri Rayon Sports dore yuko nabakiye babatagira batakaza amanota umuntu watwunganiye rwose aduhaye image kabisa y'stop ubona ko umuvandimwe France kabisa gardien ari yamutanze baro yayimutanze ya imutanze contact yiri minimal nkuko dujari kabisa tre minimal minimal ariko ya umutanze ariko contact ya umupira muzame yari yawufashe nanye ndabyemera ko muzame yari yawufashe niba numutwe style niba style ibyerekana ko ya gardie mabo barorayifite hanoze n'iki cyerekana ko yawufashe yarawufite ko bano bona ufite se bira biganza ngi ari hari ushobora gucamukana komeza ni gardie yarawufite ahubwo ikintu giye hari n'ikimwe gardie yarawufite ari abana camukana komeza ahubwo ikintu giye hari baranagire mereye gardie yarawufite ikintu giye hari umupira uri mu biganza ugakoresha umutwe nge nenze ko umutwe nta kibazo niba umutwe ari ikosa bravo kuri Rurisa n'umwasista we umwasista yakoze akazi ke neza ku ikipe ya Rayon Sports bwo rero nyine no gushaka umukino ukurikiye wa Sunrise kuri Musanze ya nama nota yongera confiance na manota natuma burya nka faza ari yarangira Sostene na Migi bahumeka bitsinde mwe mu mutsinda imatch nkingi match ya peri bameritaga inota ku mupira wabo n'abasore b'imipira miremire barabimetriza bafitiye nata ahantu barahazi pe ntabwo bakina bya bindi bituvuga ngo zagorira zitubize kubitagapira n'ibiki ariko ni ekipe ya Resilita Musanze kina urakoze ni ekipe ya Resilita kina Resilita n'abana wumi ifite abagabo hano gasongo numubwiye ibintu byo gutangiza umupira inyuma ntabwo byo gasonga bikunda aramurura akawohereza bapita bakajya kubyigana bavareri hagati mu kibuga bazi kwatikanira umukinnyi mwiza wo hagati santineri mwiza harya ari yaje muri police ariko byamukundira nabwo njye yivuyemo mbona mwiza cyane mbona tahawe chance ze mwiza cyane bisanzwe mbona ari umukinnyi mwiza niwe kiraga kuri Rayon Sports ku rwandi rw'iburyo shuti wa yeri wa shehe Felicien mbonye nayo agize match match nka zira ni za face mbonye wabonye ibyo bindi muvuga ngo batwisenye ngo bashobora ngo ibibuga na ba master yagize ba kwara mbonye je muri kwa pere kuri pere yibuze Felici ariko kuri ya match yakinnye pe yakinnye bwo no gikipe iki kibuga cyayo ku muntu wari wese yatsindwa ni kibuga kibi aga ari kibuga cyo gukina mu gihe umuntu ntungwe n'umuntu nka ruvumbu ruvumbu yakigize kimye match urumva urumva wa mukenera mu guterura amabaro se twizwa iki kibuga ahubwo ba prince sinzi impamvu batabakinisha iki kibuga ni cya gestion ya match ntago ari kibuga cya tactique ntago ari kibuga cya technique ni cya gestion ya match kuko nka Rayon Sports uko yashoje umukino iyiza kubimenya gafata umwanya munini wo gukina ibyo yasorejeho byari boze ko ibindi bindi nabari abakinnyi yasorejeho kujya kuri match nk'iyi ukabanzamo umwataka umwe wenyine se nu muri ibikoko biba hari inyuma mu ikipe ya Musanze n'abasantineri bayo nahaji wenyine ukongeramo na ruvumbu gusa uri kwihemukira buretse ko wabona igitego wenda kuri koroneri rwatubyeye na mitima bazamutse cyangwa Eric ariko biragoye sinumva impamvu match nkingi yiwaje iki kibugaho Esenu na Prince bagomba kugira umwanya munini wo gukira sinzi impamvu wade uyu mutoza wa Rayon Sports Musigire mu bibazo bya Rayon Sports ifite atafashe uyu mukinnyi mitima amushyira iburyo kuko burya mu ba defenseur ifite muri axe niwe ushobora kuba yakuvura urwo ruhande Eric na rwatubyeye bagakina muri axe Aruna Musa Majari wa na master bakaguma muri median akabanzamo imbere bale Esenu na Haji Ruvumba akabajya mu mugongo bari kugora ikipe ya Musanze ariko gufata kuruwari yose iburyo akayica mu mukino gufata master na Tuyisenge Arsene ngo kuko bakina ku bibuga bibi batari kubasha gukina bamaze n'iminsi badakina yakoze shwambi jembona bigabanya rwose ikipe ya Rayon Sports ntago yotsaga igitutu mita ya mbere n'ibyagaragaraga master
yasimbuye nyuma ya tackle byanashoboka ko ya carton rouge ngewe uko iriya mu yo yo kwa yaba carton rouge yamo yo kwa adjusting yo system cyangwa se iyo mikinire meme si yaba fita ayo maherema ni wambwira ngo yakina trois défenseurs central sibyo ariko wambwiye ko haji yafatiriya ku ruware yose y'iburyo arise nagafani agafata ibumoso ariko akondisiye kushyamwa bataka babiri nabwo yabikije urajye kuje na gasoro nabwo nubakoze cyane ikintu Rayon Sports yabuze ikintu Rayon Sports yabuze cyatumye idakura amanota hari n'ubuke bw'abataka naho Jarike ku ikipe ikindi bipira birebere kuriya kuvuga ko inyuma washyize abadefanseri batatu biganjemo aba basore barebare bajya mu kirere batabitinya ukigazamo ko imbere yaho yabashyize rido y'abantu babiri kugira ngo ya mipira baza gutera imbere ntibayiterere hafi ntibayikatire hafi cyo yari yakigezeho kandi byamukundiye ni nawe wagize umupira kenshi ariko ikibazo umupira yamaragaga kugira ndetse ruvumbu yatangaga imbere ntaga biyo mipira asangaga yari benshi byoroheraga n'abandi bagasonga urimo uvuga rero ubikosora gute kuko ni washyira abadefanseri benshi imbere n'abataka benshi imbere mu kibuga ni 11 ni ukuvuga ngo hagati creation cyangwa se kurema k'umukino hagati kuri iki kibuga cyamusanze byari bigoranye nakoresha uwo ruvumbu wabigezeho kuko deliveries yatanze ni nyinshi cyane imbere zikabona abazitaba barenze umwe ese kubera nibona imbere abazitaba barenze umwe biravuga ko inyumura kura mu umwe oya none se urabigenza gute hagati hagati urakura mu umwe kuko mu kibuga ni 11 bari bapanze gute hagati yarafite Musa anafite na Eric anafite na ruvumbu bari imbere yego sibyo kuko inyuma yashyizemo abadefanseri batatu yarafite Musa yarafite Musa Aruna Musa afite na Eric Gasongo kuko inyuma yashyizemo abadefanseri batatu bivuga ko mwatakanye n'umwe yamwisakrifice hagati ya Aruna ndetse na Gasongo mwe ari buvemo aho kugira ngo rero umwe namukuyemo byari byoroshye kuko umupira hagati akina umupira ungana gute luka byari byoroshye kugira atora defanseur centro kwatubyaye mitima na master acyo bitwaye hacyo byari bitwaye gufata Arsene Kuruwari yose w'umoso piston gauche yamugize piston droit contrairement mugize piston gauche acyo bitwaye ko haje utamugira piston droit yose acyo bitwaye ko wagira aba defense aba Eric nk'umusantinel ari na Majariwa uje muri combat physique na ruvumbu batatu Prince Oseno na Prince ça fait 11 jours abandi bako ruhanda gato icyo washakaga niki muri ibyo ngibyo icyo washaka nuko baba piston bawe wo bitahaje ndetse na Arsene guterure ya baro biciye mu mande ikindi washaka no kugira ngo ruvumbu nawe niba ngombwa nawe atere umupira ku ruhande mu axial ikindi ushaka yabuze wabuze kurwana kuri ya Dezembaro kuko bari abataka babiri umwe aba fixation amugani wasani undi iruhande rwe ashobora kugera kurwanira ya Dezembaro ya Dezembaro iyo niyo yari difference kwa ari ya ni Dezembaro ya muramugwa ibyo bipira birebire bya Musanze yashoboka ko yakina gute ifite nanone abo yatoje kubita kubyita barenze umwe cyane barenze ishema yumvikana neza birashoboka ko yakina haruki na baro ya kabiri hakaba nuri ya Peter bigaragara ko we yari aleza yifite n'ikizere yari hari ya Musanze nka kira gitego atinze Jarike urebye amasogonda yaramaze mu rubuga rw'amahina rwariyo kugira ngo aplus uri ya muzamu n'inzira y'inzitane yaravuyemo na mitima yagerageje kugarura n'umupira umupira kongera akawugarura uko nguko amasogonda yaratinze mu rubuga rw'amahina ntago byemeye ku muntu wakinisha abantu bibutsa abantu ko niwe rutayizamo amazi gutsinda ibitego byinshi abari kubita hano kuri 11 abanza kugira ngo Prince ajemo kuri ngiyewe nawe kudropinga muganijuru niba ashaze gukina gutyo kugira ngo Prince ajemo kuri ngiyewe niyo ganijuru namugira nk'umu defenseur central akaguma muri babandi batatu na dropinga mu master ariko akondisiyo ke Prince ajya mu imbere kuko umukinnyi wa Rogoshe akajya kuri Prince na Prince ni yashyira mobile umuko yakinye deze bare yagiye mu ni yajya mu bare bare deze ubona ko bakinaga desansere nuko umugoshe aguma kuri kuri ayo umukinnyi wantunguye nahise mvuga nti dore umukinnyi mukuru ku myaka y'umuntu nka ruvumbu kwiadapta kuri Kigali Pera akaje Musanze akiyadapta neza akaderivaringa mu kibuga niriya ruvumbu agakinyo cyose 90 uzitandukaniro kuri ruvumbu buraye n'amafoto ari ushobora kurana kuri ari yuba bitewe n'amatintire yaba bakongomani n'ibiki ruvumbu fizikoma arahari ari tayari urabibona ko yakoze ruvumbu ari nk'umuntu subi ufotoye uturutse nk'inyuma ntago ushobora kwemera ko ari umwatlete ufite imyaka irenze 30 urabibona ko ahari urabibona kameze neza mu myitozo urabibona ko arakandagira abantu arakina no muri match aragaragara ntago ari ruvumbu wihishe no iyi match yakina ntago ari ruvumbu wihishe gusa ibyo twavuga byose ibivuga nk'ibi ngibi
abantreneri birabagora hari giye uzana imibare ugashaka gushushanya byinshi yashushanyije ihe nihinduka intama ku rundi ruhande hari nabibaza ngo kuki atakoresheje Didier ko yaramufite kuri bande turi kuri muzima kuki atakoresheje Didier mucyo Didier akajya kuvumbura akajya gushyiramo defense ya batatu kuri master byagoye cyane yakoresha Didier ko yari muzima nge nenze ukakirwaye yarakubira yuko yari muzima so yabaze nabi binabije no kumukuta kano kazi kuko Rayon Sports yari convinced ko bamureka akageza mu kwezi kwa mbere ariko Rayon Sports ubwo nyine yahisemo kwishyira kuri pressure ubigiye gushaka umwentraîneur igiye gushaka umwentraîneur baravuga ko igiye gushaka umwentraîneur mu maguru mashya ibiganiro yabikoze yanakoze contact n'abantraîneur bamwe na bamwe bageze aho banegotiating n'ibiciro ariko banza bwa uburyo hari bwo gushaka kurengera mikoro Rayon Sports ibivamo kuko nyine yari yabonye insinzi yo kuri etwariti twakomeje nyine uyu nguyu tukareba ko twakomeza kureba ko twarya amakema cy'ubuzima bukicuma Rayon Sports rero ubu ngubu iri ku isoko ishaka erega nabyo ishaka umwentraîneur bikomeje erega nabyo ikizabaho biranashoboka ko umukino wa Sunrise hari giye umwentraîneur mukuru yaba yabonetse ariko atanabonetse mu cyumweru gitaha ubwo imikino ibiri bafite y'umuriro polisi na aperi baravuga ko umwentraîneur azaba hari mukuru goto umwentraîneur azaba hari umwentraîneur rero nawe naza batangira bitegure hakiri kare abakinisi bashya abafana si bashya ariko we azaba ari mushya nawe azagira ibyo yiga cyo kwiga muri competitions nawe azagira ibyo yiga azagira imimunyuzura azagira nibyo akora uzamwihanganira she ari umwanya kumwihanganira nkande ubundi se bihangana ngiye uyu umwentraîneur aramutsaje ikosa ahari Rayon Sports yakora aramusaje akazana na sonaje Rayon Sports yabikoze ikosa je prefere ko yakorana n'uyu mugabo uyu ngwe aracyafite amasezerano atrice akaba makano ka continuity uyu ngwe aracyafite amasezerano n'umukozi turavuga ko habuze utuntu twa tactique ku byemezo runaka hako par rapport ya match nabonye kuri etoile umwentraîneur nawe uzi gusoma quelque chose ako ni match ntabwo yari mbi ni match yabuze akantu gato par rapport ya hari ya hano rero ngeje prefere ke na mu linkinga n'uwo ngwe mushyashya ariko umushyashya waraza ameza ati ayo muzasa nawe aje yumva ko agomba kwemera akagira icyo bita iyo transition afata makuru kuri mugenzi we kuko abantraîneur principal byo gukunda kubigira bagasa nkaho ba responsable abantraîneur aje asoma ikirere ikintu bimeze bya mworohera ariko ikibazo changement radical kuri profil atabitigira jero che urumva yinjiye ku mikino ibiri n'amakipe birakomeye mu gihugu ushobora no gutsindwa nabwo ugatangira kuri note mbi ntabwo biragoye ko umwentraîneur yaba yahageze yabaye umwentraîneur principal ngo bibe byakunda icyo rero ngiye nibaza ikintu mbona ku kibarenso wibojije rero ikintu mbona rero byashobora ko Rayon Sports nijya no gushaka entraîneur principal ishake na entraîneur principal waba umetrize no championnat waba urebye imikino myinshi muri championnat turi kureba mu mikino 8 isigaye kuva sheze isize n'ubu ngo mu mikino uri kuri level yo gutoza re mu mikino 8 ya championnat isigaye 9 kuri sinwo muri mu étranger sibyo utabimetse 9 kuri leyo ikintu Rayon Sports muri mikino 9 igomba kwirinda ni ikitwaye moraji do fetne kutava maraso cyane ni byitonde ariko kwa kilanswa nta buryo Rayon Sports yakwevita ubu guhura n'utubazo bazo two mu kibuga hagati muri phase ale par rapport yigiye wirukaniye umutoza byibura tari yarangije phase ale byanze bikunze hari utubazo tugomba kuvuka icyo gihe cyo bivuga ni ikihe buri mutoza wese agomba kugira umunsi wo kubimenya kandi ibyo muvuga nibyo waba uri assista hari nabandi n'abakinnyi n'ibiki byari byo byose umutoza wese azaza ashaka kugira inimemize kuri groupe byanze bikunze urumva ko ubundi Rayon Sports yagakwiye kuba yarashatse umwentraîneur zerifana kigenda kuko kuba ufite umwentraîneur udafite ibyangombwa kuba wamuha umwanya ngo akore muri interime burya ni amakosa igihe kirekire kuri wenyine udafite ibyangombwa sinwe umutoza wa Etincelles nawe nta byangombwa afite Rajabu nibyo oya Rajabu afite sans et Rajabu uhese wewe umutoza udafite ibyangombwa ntawe numvise uhese Rajabu mwaka ushize yatwaye sezo yose cyose nawe n'undi umutoza udafite ibyangombwa afite sans et B nabyumvanye umwentraîneur mugenzi nawe ni bya bindi bya kire neza Rajabu se niyatoje sezo sishije ndanatungura n'ubu se ntayamba umwentraîneur mugenzi kereka niba Ferwafa yabita itagira n'ese Rajabu sezo sishije sewitoje nabyumvanye sherigeze kunyuriza ira lisansi nabyumvanye umwentraîneur mugenzi wejo
kuva yaratoreshezo yose ariko umwaka ushize byabaye ko Mateso amuzaniraho umutoza kuko Ferwa afite igihe yari yamwe afite ibyangombwa uriya afite ibyangombwa ahubwo yabonye lisansi yamara igihe kinini yibera muri Scandinavia imipira y'abagabo ayivamo abantu bibagirwa akagira ibyangombwa hari akantu bagira hano mu Rwanda ko bafite akagurupe gato gafite ibyangombwa hari n'abantreneri bakubwira ko burya byasaga nkaho ari nk'ibisosiyete babakoreye narababivuga reka abandi be kubona ibyangombwa dukomeze turi bake dukomeze twari dukomeze twari tere na twenyine nibyo byaje nibyo byaje ibyangombwa bya kuko birangira bavuze ko vuga umwantere batura na byangombwa tero ni mufaturi equipe igapfa gufata umwantreneri itanamushaka ariko kuko arufite ibyangombwa arufite ibyangombwa Rajab afite ibyangombwa mwagushije ahubwo se numwe se zibanzwe ntabwo yari muri retenseri Oya ni sezo. Ikibazo cyara Jabu ntago ari byangombwa bajye bamurinda inzara gusa. Nabonye ari ikibazo. Bene se se yirokuye kuguma mu kicuro cy'ambere. Mbere uko sezishije agira rani nziza. Siko bimeze. Yirokuye kuguma mu ayigumisha mu kicuro cy'ambere. Sezishije arayitoza yose n'uba arahari. Bese Ferwa fabi yakoye cyo giye kigana gute adafite byangombwa. Ntago byakunda. Eh wade kuba bafata umwantreneri ashobora no kuba yabana mwiza. Ariko nta byangombwa afite. Ni gute wakwemera ko umuntu umwa interim igeze mu mezi atatu burya bari ikosa mu buryo bwa mu konto zacaka n'umutoza kandi arafedi konti ri obligé kuzashaka umuntu icyo giye ni ikosa ubwo aba ari se ziri kurangira ukabona ari kubona resulta ukaba ufite iyo room yuko wategereza amezi atatu amategeko abikwemerera burya wakwemera ugategereza kuvudireka soze sejo nzashaka undi mwantrene se zirangira Rero Rayon Sport ubira obligé igiye gushaka umwantreneri kuri pressure. Igiye gushaka umwantreneri iri kuri pressure. Ya, ni ngombwa. Ni ngombwa iyi pressure kwa mugani kuko baba baratinze kuzana undi. Kutuba dukora ibiganiro abantu badukurikira. Uwo mutoza bikubwiye mu ngiro ati iyi ni lisansi B ya CAF. Njye nazi ushereshera yima ya B. Kizuko yimanuko na yibuze ni lisansi B ya CAF arabifite ariko watoza gutesezesha tudafite bitafite byangombwa mu Rwanda yego dore ngiye ko baba dukurikeze ko ari direct ningi nanje baba ntago byakunda arabifite kabisa ntago byakunda so kwibyo rero kuri Rayon Sport irayataye ubwo turaza kureba reaction amugani ziza gukurikira ku mukino wo muri weekend muri rusange ni championnat yacu niyo tuba twahaye umwanya kuko hari cyo finali no cyo kuganiraho biragaragara ko shampiyona irimo akagufa gakomeye cyane sora pe urabona yuko ari ikintu kirimo cyo kureba ibyo rero ubwo urutonde ni Musanze iriyoboye n'amanota 16 ikurikiwe na APR gifite umukino w'ikirarane itarakina Amagaju n'amanota 13 Kiyovu Sport n'amanota 12 urutonde ruhafunzwe n'ikipe ya Muhazi n'amanota Ndacyari inyuma. Ndacyari inyuma. Mu mwenda ibitego byinshi. Ariko ni match imwe nkarara nko ku mwanya wa gatandatu. Ariko so far ni huri. Ninsi na Musanze nzarara ku mwanya wenda wa karindwi. Aha nicyo kiza cy'ishampiyona bizajya byoroha. Win it kuzamura byanze bikunze. Abibona ariko ni kubona ko ku wa gatandatu nzarara ku mwanya wa karindwi cyangwa wa gatandatu. Akora difference ya gati ya Muhazi n'Amagaju. Munota senkane. Ya difference ya gati ya Muhazi n'Amagaju. Kimiranyo kinini. Imikino itatu. Nicyenda imyinshi ni mike se ari mu kuvuga ngaho kuri bivuga ngaho ari yoroshye Muhazi na Musanze eh 10 warahe ku munsi wa karindwi kiranije aya umutoza n'icyo kwereka ko umutoza abakoze akazi iyo rurimesha datsini no match tukaba tukiri nko kuri atatu cyangwa warugiye eh kari kabaye ubundi amagaje arabura match imwe ngagume mu kiciro cy'ambere asigara ashaka ibindi kuko manota 19 aya amagaje ari mu kiciro eh amagaje nagize ngo Musanze amagaje arabura match imwe ngagume mu kiciro cy'ambere kandi undi wa Muhazi ubyita mu gisori kuko kota mukia none yikona kugota mukiye abandi bari gukurwa mu cyambere Eric yasuguriye agakawa mu France yari yarari so Sandra izire wa Sandra yari mu buryo fa hariya nawe yinjiye muri zone rouge